Ariko Mana, noneho ndazibandwa zigeze ko umwana wanjye namuguze koko burundu, ndabigira nti yakumirwa. Sister, waramutse? Yego. Waretse nkakubazaza? Mbaza. Ko nabuze umwana wanjye, ntabwo wigeze umumbonera? Shambwira, reka kundeba gutyo, ni ukuri. Muvuye mu nzoga? Oya pe, ntabwo nanyweye, ni ukuri kose. Ndi imbere, ntawe nabonye kuza kubaza umuntu gusa we. Wambaye ukavuga ko Ndi namubuze. imbere we. Mu kabari ngo uze ubaze umuntu gusa we. Ende se nyine uko kisa. Ibintu byose uzabyigira akangahe? Yego mama Cyongo. Ese bimeze neza? Eh. Nta kibazo. Wowe ngwino gusa, nta kibazo. Sawa. Mwiriwe. Ubwo witonze mvugisha umuntu ho gato, ndakubwira. Nakubaza. Sawa, mwiriwe, mwiriwe mabuja. Mwiriwe. Amakuru. Nifuza iki ko mbona mpagaritse kandi Nabuze umwana, najya ngo murangize ngo base niba wamumboneye. Wabuze umwana? Ese umuntu ungana nkawe abura umwana? Nabuze umwana kandi ni mukuru, yambwiye ngo agiye gusura abantu, none namubuze, ntabwo yagize ataha. Umwana ufite imyaka ingahe Ni se? mukuru. Ni mukuru? Iyi, reba ifoto ye, singiyi. Ntabwo ubona ari mukuru wambaye? Ese umuntu, umusore ufite imyaka ingana Namubuze, amaze iminsi 3 adataha. Ese umuntu ufite imyaka ingana gutya niwe uri kuvuga? Iyi, namubuze pe. Namubuze. Umusore mukuru nk'uyu nguyu? Namubuze ni ukuri. Ariko se mabuja, wagira nawe. Amaze iminsi 3 ntamubona. Ese ibintu uri kuvuga uri seri? Iyi, kandi na phone ye ntayiriwe. Wambabariye niba wamumbonera ukamfasha koko. Umuhungu ufite imyaka Ndagusabye. Wayigeze umuhamagara se basi? Telefone ye ntayiriwe. Amaze iminsi ingahe? Hari amasaha 24. Iminsi 3. Ndikumva byo hari n'ikibazo. Nese ubwo wamfashije? Nese wahamagaye polisi? Basi se ntabwo waba umuzi ngo umfashe umunshakire? Harimo amafaranga? Wamfashije gushaka Harimo ko? amafaranga? Si ubwo wambabariye ukamfasha? Ah, ibintu bitarimo akira, ibintu Si bitarimo. ubwo Harimo amafaranga? Oya, ariko wamfasha pe. Ah, karaka ibintu bitarimo Si ubwo amafaranga. wamfashe ukareka kunsiga gutyo? Wambabariye ukamfasha? Niba nta mafaranga arimo Mbabarira ntago. umfashe, nta mafaranga. Ibintu bitarimo amafaranga, bitarimo kubomora, ntago. Reka reka sinjya. Si ubwo wamfashije, ubwo wagenda ukamfasha? Ariko se nko Wese kunsiga gutyo kuko ukamfasha? Nose kugeza naho umurura? Si ubwo wajya umfasha? Mujya mushyira Wajya ufasha? Ariko se ndekure. Wambabariye ukamfasha? Nose niba wabuze umwana wawe nijya wamubuze? Nese Nakubwiye ngo niba nta mafaranga birimo winkurura. Amafaranga Si si ubwo ibintu ntabwo byumvikana. wagirira umuntu. Niba nta mafaranga birimo winkurura. Mujye mukora ibintu bifite amafaranga. Ubwo wamfashije? Ubwo wese nazagufasha. Sinjya mfasha abantu nta mafaranga, reka reka. Ibintu by'ubuntu byavuyeho kuri iyi si. Niba mutanga- Wanjye ko yatinze kubyuka kandi bwakeye ra? Tegurira icyayi nze kumuhamagara se. Seriviyete zarashize, reka mutegurire ariye ranje. Chérie? Be? Aracyasinziriye kubera no kumureba. Ah, ahantu mbijugunyira, reka mbibikemo hano. Ujye kumukomagura nawe ureke icyayi cyahiye. Be? Chérie? Karibu ku meza. Ko numva nanegekaye nashize. Sorry. Ihangane, biraza kumera neza. Wari usaba iki munsi se? Aha chéri, se uravuga ibyo narose ndacyarota. Numva naranegekaye narashize. Bigatuma kurota byanga. Byaranze. Yaba rumaze no kunanuka cyane. Narashize ariko mana we, imihanda yabavamo mwabonaga meze gute? Nimba numva meze nk'umuntu wari uvuye mu kindi gihugu. Ntabwo biri ngombwa gukomeza gutekereza ibyahetse, ahubwo karibu karibu afite n'agasukari hafi aho ngaho, ongeremo, dore amaraso menshi yaratakaye n'isukari mu mubiri. Appétit rwose, wumva kimeze uti icyayi nagukorera? Nta, kiraryoshye pe, kiraryoshye. Okay, nzajya nkuha keya nyinshi, noneho ndumva aribyo byiza. Ubundi se ubashije kugiteka? Ese nta wundi muntu wamfashije? Ariko buriya n'igihe wabigukorera, chérie. Ibi ni iki? Chérie, si bike chérie, ko wubika umutwe se? Ubu umuntu koko wanduze wavuye anakandoga nkasigara nasaze nataye umutwe. Reka, ariko reka nkugurire fanta, ngandebera ni ukuri. Mama yanjye, gusa iyo uyibonera ukareka nkakugurira fanta, byari kugutwara iki icyaka? Niwe uri kukwandikira ngo chérie. Abagabo bo muri iyi minsi. Amakuru? Meze neza. Meze neza. Yawe kweli, ubu Natasha arasubiye se? Noneho ndagusobanura. Ko wanyanze se shahu? Dore uba wanyirengagije, kandi urabizi ngiye ko nkigukunda. Si ubwo ubona mbuze iki? Kariya kagore kawe kweri kandusha iki? Mana yanjye, ngo z'iki gihe ntabwo zoroshye pe. Uyu mugabo nanjye ndaho ngo bariganye, nubwo ni aba chéri, yaraje kumpitana kumva. None ubaye iki? None ubaye iki? Arapfuye, arapfuye. Mbega Natasha, mbega inshuti z'iki gihe. Ndiye baby. Nzi ko mbona Jeffrey agiye kugenda, wowe ugezeyo? Shabanguka, ndumva n'iki ni gukumanura igihe twavuganiye ngo ubanguke, ukaba watinze. Ariko nawe wowe uko kwanyu banguke, urabizi ko igikorwa ari gahunda. Jeffrey namara iminota 10 mu rugo ubikuze. Alright, sawa. Sister, meze bite se? Uri mu biki? Uri kuvugana abandi? Mperekeje. Mperekeje. Saa nyine hari ahantu nagiye gato, ntarajya ku muhanda ndaza. Ubu ndabona ukeye, ntabwo bisanzwe. Nta kibazo, nta birenze. Uramara igihe kingana gute se? Ni iminota 10 ndumva ariyo, ndahita ngaruka. Cyane utinde nyine, umunsi ushaka ko dusangira, ndabona ari imvura igiye kugwa. Umunsi urashaka ko dusangira se? Iyi. Ntarebe rero, reka ngureke. Ugeze ku irembo se? Aya, nta kibazo. Sawa. Wiyiteho. Okay, yeah, okay. Bye. Witeho kandi ndagukunda. Nawe wiyiteho. Yagiye, turagiye ku yari yatinze kugenda. Reka nongere mubwire abantu ko yagiye. My friends, harashize igihe mutegereje pe. Uwo munsi aranzanira ikira none, fasha banguke gusa. Nsoje gusenga, wabaguze inzoga nkeya, udashaka irindi cupa riguye, ubundi ko ryashize. Uri kumva ushaka gusinda se amasaha? Ntagusinda ukanjyana ahantu njyewe nkanywa icupa rikamfata nkawe. Ubundi nkawe muri munsi. Kandi Primus nazo. Babwire bazane ibintu. Silver. Ah, Silver. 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 Akaju kawe kari imbere yawe. Ikintu ushoboye cyane kivuye mu ngarurabagabo. Nta n'ikintu uri ubundi inshingano z'umugabo urazizi. Ko nzi ko byeri idasindisha. Inshingano z'umugabo urazizi wowe. Cyane. Unyweye kano gakobwa imbere. Uri kunyita agakobwa njyewe. Saka we. Aka gakobwa ntabwo nishaka. Uri kunyita. Primus imwe irasindisha koko Silver. Nawe ishyira mu gaciro. Nimba se ariko zimufata. Niba ariko zimufata shira wawe. Nta muntu mufite ngo ngure kano kantu. Ese uri kuvuga ngo ni akantu. Wita. Genda mbwira. Silver jya ushyira mu gaciro. Mbwira ugende. Agenda akajyana hehe? Ubwo ariko rwanda wowe uzana inzoga n'ibyo. Silver. Nose ubundi mwatashye ko yahaze. Renda tange ariko. Silver nta hantu twakijyanira. Ntabwo Silver ndamara ibyo bantu ukogesha kujya. Ushaka wowe uryama ushaka kuryama hano. Ubwo ugura inzoga tugiye kugura byava. Ya.